Aha turi ni ku rukiko rw'ikirenga mu masaha ashize cyangwa iminota mike ishize nk'uko mubibona. Hano ni mu nyubako ugatangizwa n'umukuru w'igihugu Perezida Kagame. Kuri iyi nshuro wabereye ku cyicaro cy'urukiko rw'ikirenga, utangizwa na Perezida w'urukiko rw'ikirenga Dr Faustin Nteziryayo. Ni umuhango watangiye hagana saa 3 za mu gitondo, wavugiwemo abantu batatu. Batangijwe cyangwa se umwe mu bahawe ijambo ni Perezida w'urugaga rw'abavoka Maître Nkundabarashi Moise, yakurikiwe kandi na Ugira Shebuja Minisitiri w'Ubutabera, hanyuma hasoza Perezida w'urukiko. Yenda kuri Maître Nkundabarashi Moise yavuze ko mu Rwanda ejo bundi hazabera inama izahuriramo n'abavoka cyangwa se association bahuriyemo y'abavoka mu rwego rwa Afurika, izabera hano i Kigali mu Rwanda muri convention. Abwira abantu byinshi by'ubushinjacyaha bw'u Rwanda ndetse n'izindi nzego bafatanya, harimo RIB, harimo ibyaha byo gusambanya abana batarageza imyaka y'ubukure, ndetse n'ibyaha bimunga ubukungu by'urwego rw'ubutabera. Agaragaza uko rwubatse n'uko ruhagaze, ashimira umukuru w'igihugu ku nkunga yemeye azatera urukiko rw'ikirenga. Iyi sekiteri y'ubutabera ikomeze gukomera ko bayibonye, ariko kandi yanagarutse ku mbogamizi ziri muri sekiteri y'ubutabera, harimo zinjira mu nkiko n'umubare w'abacamanza ntabwo bingana. Imanza ni nyinshi, ariko kandi abacamanza bo ntabwo birumvikana, ntabwo ari benshi. Yavuze ko inzego zizakomeza kubiganiraho. Yavuze ko kandi urwego rw'ubushinjacyaha RIB ndetse n'inkiko bazakomeza kuganira uburyo bagerageza gushakira umuti w'ibi bibazo. Mu minsi ishize mu Rwanda hari uburyo, kubera ubucucike buri mu magereza anywa ibihano bitarenze imyaka 5, nibazajya borohereza inzego kuva muri RIB no mu bushinjacyaha bakerekana imikorere y'icyaha, ko bazajya bagabanyirizwa ibihano kugira ngo ubucucike bugabanuke. Ni umuhango wagaragayemo IGP Dan Munyuza, ni umuhango kandi wagaragayemo CG Mparizamunda Juvenal n'intumwa nkuru ya leta. Ni umuhango wagaragayemo Professor Sam Rugege, umwe mu basaza b'inararibonye mu butabera bw'u Rwanda. Yafashije abari bitabiriye uyu muhango kuririmba indirimbo yubahiriza igihugu. Minisitiri w'Ubutabera ukaba n'intumwa nkuru ya leta, nyakubahwa Minisitiri muri Perezidansi ya Repubulika, nyakubahwa Minisitiri w'Umutekano mu gihugu, nyakubahwa Visi Perezida w'Urukiko rw'ikirenga, nyakubahwa Chief Justice Emeritus, banyakubahwa bayoboye inzego z'ubutabera ziri mu runana rw'ubutabera, Umushinjacyaha Mukuru, Sekreteri Jenerali wa RIB, abacamanza n'abandi bakozi b'inkiko, abashinjacyaha, abagenzacyaha n'abandi mwese mwitabiriye uyu muhango. Ariko munyemerere to recognize also the representative of the diplomatic and international organization and partners to the justice that are present here. Mu izina ry'inama nkuru y'ubucamanza, mu izina ry'abacamanza bo mu nkiko zose mu Rwanda n'abandi bakozi b'inkiko muri rusange, mu izina ryanjye bwite, mbanje kubashimira mwese kuba mwaje kwifatanya n'urwego rw'ubucamanza muri uyu muhango ngarukamwaka wo gutangiza umwaka w'ubucamanza. Nk'uko babivuze, uko umwaka utashye, urwego rw'ubucamanza rugaragariza abanyarwanda ibyo rwagezeho umwaka w'ubucamanza uba urangiye.
urwego rw'ubucamanza nk'uko biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rufite inshingano ikomeye yo kurinda uburenganzira n'ubwisanzure bwa muntu binyuze mu byemezo bitandukanye bifatwa n'inkiko. Muri uyu mwaka ushoje, urwego rw'ubucamanza rurishimira ko abacamanza, abanditsi n'abandi bakozi b'inkiko bakomeje kugaragaza ubushobozi n'ubushake mu kwitangira imirimo yabo, bikaba byaratumye inkiko zigera ku musaruro mwiza mu manza nshinjabyaha n'ubugenzacyaha n'urugaga rw'abavoka. Aba rero nshimiye abantu bose, ari abacamanza ari n'abandi bari mu runana rw'ubucamanza rw'ubutabera, umusaruro mwiza wagezweho, ariko nkaba twese dushishikarizwa gukomeza iyo ntambwe, kuko ari ngombwa ko urwego rw'ubucamanza rukomeza kugira uruhare rufatika muri gahunda yagutse yo kubaka umuco wo kuba igihugu kigendera ku mategeko kandi cyubahiriza uburenganzira bwa buri wese. Ibyo twishimira byagezweho, hari ukwiyongera kw'imanza zicibwa n'inkiko, aho bigaragara ko muri rusange ziyongereye ku kigero gisumba icyo mu myaka 3 ishize, ndetse n'impuzandengo y'imanza zicibwa na buri mucamanza buri kwezi ikaba yarazamutse. Turishima kandi intambwe urwego rw'ubucamanza rukomeje gutera mu guteza imbere uburyo bwo gukemura impaka bushingiye ku bwumvikane n'ubuhuza. Aha ndagira ngo by'umwihariko nshimire Chief Justice Emeritus Professor Sam Rugenge na itsinda ayoboye, uburyo bakomeje kudufasha kugira ngo uburyo bwo gukemura impaka bunyuze mu kubuza bukomeze gushinga imizi. Muri uyu mwaka wa 2021-2022 dushoje, imanza zarangiriye mu bwumvikane bukozwe n'abacamanza ndetse n'izarangiriye mu nama ntegurarubanza binyuze mu bwumvikane zirakomeza kwiyongera, ariko nk'uko mwabyumvise umushinjacyaha mukuru yabivuze kuri iyi ngingo, ibipimo bigaragaza ko imanza zihindutse ku kigero cya 3% by'imanza zisabirwa gusubirwamo. Mu bindi byagezweho bijyanye no kunoza imikorere, harimo kubaka ikoranabuhanga ryunganira ICMS dusanzwe dukoresha, ryifashishwa mu micungire n'imigenzurire y'umusaruro w'urwego rw'ubucamanza n'uw'abakozi b'inkiko, the Judicial Performance Management System JPMS, kazatandukanye bifasha abakozi gukora inshingano zabo, bigizwe cyane cyane na za mudasobwa zigendanwa. Murabyibuka dutangiza umwanya ku Perezida wa Repubulika atangiza umwaka w'ubucamanza ushize, yari yatwemereye yuko azadutera inkunga mu kuduha ibikoresho by'ikoranabuhanga. Aha twamushimira yuko imvugo ye ariyo ngiro, kubera yuko ibyo bikoresho twarabibonye kandi tumwijeje yuko tuzabibyaza umusaruro. Ubuyobozi bw'abakozi hatangijwe amasomo yihariye ajyanye n'umwuga, aho abacamanza, abanditsi n'abandi bakozi b'inkiko bagera kuri 90 bari guhabwa ayo masomo. Hatanzwe kandi amahugurwa y'igihe gito ku bacamanza n'abandi bakozi b'inkiko bagera kuri 889. Ibi rero biza bikurikije ibyo inzego z'ubutabera muri rusange twese duhora dukangurirwa kandi duhora twitota, byo kugira ngo tugire ubumenyi bujyanye n'imiterere
y'ibibazo bigenda bishyikirizwa inzego z'ubutabera muri rusange, kubera yuko isi ntabwo ihagarara ahubwo igenda ihinduka. Umusaruro abaturarwanda baba badutezeho. Urwego rw'ubucamanza kandi rukomeje kwagura amarembo rugirana amasezerano y'ubufatanye n'izindi nzego z'ubucamanza cyangwa ibigo bikora mu nzego z'ubucamanza z'ibihugu bitandukanye. Twakira abashyitsi baziturutsemo kandi twitabira inama mpuzamahanga kugira ngo yungukiremo ubumenyi n'ubufatanye biteza imbere ubucamanza. Aha tuboneyeho gushimira abafatanyabikorwa batandukanye, yaba bo mu nzego zitandukanye ziri mu runana rw'ubutabera, abaterankunga batandukanye bakomeje gutera ingabo mu bitugu urwego rw'ubucamanza kugira ngo rugeze ku baturarwanda ubutabera buboneye kandi butanzwe mu gihe gikwiye. Hagati aho, nk'uko bimeze no ku zindi nzego ziri mu runana rw'ubutabera, intego dufite yo gutanga ubutabera bunoze abaturarwanda bifuza ntiyagerwaho hatitawe ku guhamya imyitwarire myiza y'abacamanza n'abandi bakozi b'inkiko. Hari ingamba zitandukanye zigamije kunoza ubunyamwuga, kunoza ubudakemwa, kunoza ihame ryo gufata ibyemezo mu mucyo nta kubogama. Imwe muri zo ni ukuvugurura komite zo kurwanya ruswa mu rwego rw'ubucamanza. Muri buri rukiko hahindurwa imiterere y'izo komite, hananogejwe kandi amabwiriza azigenga, kandi hashyirwaho n'abazigize ku buryo twizeye ko zizakomeza gukora neza. Ariko ahangaha nibo nk'uko n'abandi bari mu runana rw'ubutabera babisabye, tugomba gufatanya kubera yuko umurimo nk'uyu wo kwimakaza imikorere myiza ihashya ruswa ni umurimo usaba ubufatanye bw'inzego zose, unasaba ubufatanye bw'abaturarwanda muri rusange. Nubwo urwego rw'ubucamanza hari byinshi rwagezeho mu mwaka w'ubucamanza ushize, haracyari imbogamizi zirukoma mu nkokora mu kazi karwo ka buri munsi. Twavugamo ubwiyongere bw'ibirarane bikomoka ahanini ku bwiyongere bw'imanza zinjira ku muvuduko munini, kandi umubare w'abakozi utiyongera ku muvuduko umwe nazo. Aha nakwishimira yuko nyakubahwa Minisitiri w'Ubutabera akaba n'intumwa nkuru ya guverinoma ya leta, akaba n'intumwa nkuru ya leta, nawe iki kibazo yakivuzeho, kandi buriya mu miyoboro inzego urwego rw'ubucamanza runyuramo kugira ngo ibibazo nk'ibi byumvikane harimo na Minisiteri y'Ubutabera. Aha rero ndumva tuzakorana, tugumya gukorana kugira ngo iki kibazo gishobore gukemuka cyerekeranye n'umubare w'abakozi utiyongera ukurikije uko imanza zigenda ziyongera mu nkiko. Ariko ndabivugira ku nkiko, ariko no mu bushinjacyaha no mu bugenzacyaha ni kimwe. Umva iki kibazo tugomba kuzakiganiraho. Ntabwo twibagije yuko igihugu cyacu gifite amikoro uko ameze, ariko mu mikoro igihugu cyacu gifite kandi no mu ngamba kiba cyarafashe cyo kwimakaza ubutabera kuri buri munyarwanda wese, ndumva tuzakibonera umuti. Ni kimwe n'ikibazo nanone kituraje ishinga cyo kutabasha guha akazi abakozi b'inzobere no kuguma nabo urwego rw'ubucamanza rufite bamaze kugira ubunararibonye, kubera ko hari abaruvamo bakajya mu zindi nzego zikenera abanyamategeko, kubera ko ibigenerwa abacamanza n'abandi bakozi b'inkiko nk'umushahara n'ibindi bitarahuzwa n'inshingano ziremereye bafite. Ni ikibazo gikomeye kuko nabo tumaze guha amahugurwa cyangwa bamaze no kumenyera umwuga w'ubucamanza baragenda baducika. Nkaba numva ari ikibazo tuzaganiraho
nanone kugira ngo tukibonere umuti ku buryo bwihuse, kubera yuko ntabwo twatanga icyo tudafite. Ni ukuvuga tugomba kuba dufite n'abantu bakora iyi mirimo itandukanye y'ubucamanza. Ni n'ikibazo nanone kindi cy'inyubako inkiko zimwe na zimwe zikoreramo zidatuma hatanga umusaruro ukwiye kubera gukorera mu mfunganwa cyangwa mu nyubako zidahuje n'umurimo wo gutanga ubutabera buboneye. Ni ikibazo tugenda tuganiraho n'izindi nzego, tukaba twizeye yuko nk'uko mubibona n'aha ngaha turi auditorium yacu y'urukiko rw'ikirenga ni iyi ngiyi. Rero murumva yuko iyi ntabwo ari auditorium ikwiranye n'urukiko rw'ikirenga, nta nubwo ari na auditorium, ahubwo ariko abantu bishakamo ibisubizo nk'uko tudahwema kubikangurira. Nubwo ariko hari izo mbogamizi maze kuvuga muri make, muri uyu mwaka dutangiye, urwego rw'ubucamanza ruzakomeza gukorana n'izindi nzego mu gushakira umuti nk'uko nabivuze ibibazo no gukomeza kuvugurura imikorere mu rwego rwo kurushaho gutanga ubutabera bwihuse kandi bunoze. Muri uru rwego tuzakomeza ingamba zo kunoza itegurwa ry'iburanisha hagamijwe kwihutisha icibwa ry'imanza, by'umwihariko nk'uko byanatangiye tuzakomeza gufatanya n'izindi nzego cyane cyane n'ubushinjacyaha kugabanya igihe abafungwa bategereza bataracibwa imanza, kunoza gahunda yo kuburanisha imanza zimwe na zimwe nk'imanza zireba umuryango n'abana, imanza zerekeye ibyaha bimunga ubukungu bw'igihugu. Mu byegeranyo bigenda bitangwa hari ikibazo cy'uburyo abaturage babona ubutabera, hari wenda ibyo RGB ibigaragaza, ariko ku ruhande rwacu, ku ruhande rw'urwego rw'ubucamanza, turateganya gukoresha isesengura ry'uburyo urwego rw'ubucamanza urwego rw'ubucamanza rukenera n'uburyo abagenerwabikorwa barwo barubona mu gutanga serivisi zibagenerwa, Justice Needs and Satisfaction Survey, kugira ngo ibizavamo bizafashe mu gukomeza kunoza imikorere yacu. Ndagira ngo banyakubahwa mwese muri hano kandi ari n'abadukurikirana hifashishijwe ikoranabuhanga, ndangize iri jambo nongera gushimira abayobozi b'inzego zitandukanye baje kwifatanya natwe muri uyu muhango, n'inkunga n'ubufatanye yabo mu nzira ya ngombwa yo gutanga ubutabera kuri buri muturarwanda, kuko ari byo pfundo ry'amahoro, umutekano n'iterambere igihugu cyacu cyifuza. Ndabashimiye rero, murakoze, mugire amahoro.